The Zoom TV 24. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Zoom TV aho mwongeye kubana nanjye Ingabire Liliane mu kiganiro cy'ubuzima aho tubona ibintu byinshi bitandukanye ushobora kudufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi aho twiga ku biryo bitandukanye ku mbuto buri kimwe cyose tuvuga kuri kimwe cyose cyadufasha kugira tubone ubuzima bwiza. Uyu munsi rero twaba twongeye kubana namwe kugira ngo tuganire ku mbuto yitwa watermelon. Watermelon ni imbuto ifasha mu bintu byinshi, ni imbuto igizwe na 17 bya vitamine A, ifite 21 ya vitamine C, ifite na 1% ku myunyu ngugu y'ubushobozi bwo gusukura amaraso bungana na 2%. Watermelon rero ikaba ifasha mu bintu byinshi bitandukanye, irinda indwara nyinshi zitandukanye harimo diabete, asima, umutima n'umuvuduko w'amaraso. Hakaba hariho akamaro kenshi gatandukanye, hari twinshi dusanzwe tuzi mu buzima butandukanye. Watermelon iyo uriye umuntu yumva ate? Yiyumvamo gute? Iyo uriye watermelon wiyumvamo ushize inyota, wumvamo akenshi ufite inyota nyinshi cyane, iragufasha wumva uruhutse iyo uyiriye, kandi igira amazi menshi muri yo, idufasha mu bintu byinshi bitandukanye. Idufasha no kongera amazi mu mubiri. Abantu tugira ikibazo cyo kugira inyota cyane, ikibazo cy'uko duhora twumva twumye, watermelon yagufasha kugira ngo kongera amazi mu mubiri ujye uhora wumva uri free. Ikindi watermelon yongera imitsi mo amazi, bikayifasha kuzibuka. Abantu bafite imitsi ihora yizinga, cyane cyane ku bantu bakuze bakunde kugira ibibazo by'imitsi, watermelon iri mu bintu byabafasha kugira ngo bagire imitsi ikomeye kandi mizima itarimo uburwayi butandukanye. Kandi ifasha n'impyiko gukora neza, ikoza no mu mara, bigafasha abantu kujya mu bwiherero mu buryo bukwiriye mu gihe nyacyo. Hari abantu bagira ikibazo cyo kurwara constipation, bajya mu bwiherero bikabagora gukora gambezwe, ariko watermelon wabashije kuyifata igufasha kujya mu bwiherero neza. Ikindi ku bantu mo twaganiriye n'umubyeyi nago byabaye ngombwa ko yivuga cyangwa se ngo twerekane amashusho yiwe, ariko yatubwiye ko na watermelon ishobora kugufasha nk'umuntu w'umugore mu gihe uri kumwe n'uwo mwashakanye, mu gihe ngo igihe muba muri kumwe iragufasha cyane. Watermelon rero akenshi nubwo mu Rwanda zaje ntabwo zimaze igihe kinini abantu benshi bazizi, abenshi nubwo bazi akamaro kayo, ariko mu bigaragara mu bo twaganiriye nabo batukubwiye ko watermelon ziri mu mbuto zihenze, kuko usanga hamwe hagati y'ibiciro biri hagati n'izindi mbuto bitandukanye, kuko usanga watermelon imwe igura hagati y'1500 n'ibihumbi 3. Rero urumva ko watermelon iri mu mbuto zihenze, ariko usanga abanyarwanda benshi barasobanukiwe n'impamvu cyangwa akamaro ka watermelon, bakaba batewe ishema cyangwa bafite imbaraga zo gukomeza bagura watermelon. Ndashishikariza rero buri wese wumva ufite ikibazo, mu bibazo twavuze ibibazo byinshi bitandukanye, twavuze abantu bakunda guhora bumva bafite inyota, abantu bafite imitsi yazibamye, abo bose twumvishe ko watermelon ishobora kudufasha mu buryo butandukanye. Uyu munsi rero twaba twahisemo kuvuga ku mbuto ya watermelon. Dushishikariza na buri wese kuyikoresha, kuko ukeneye ubuzima ayigomwa byinshi. Nk'uko twabonye ko watermelon ifite akamaro kenshi, rero twagira ngo twibutse ko ibingibi byose kubera The Zoom irabibamenyera kugira ngo mubashe gusobanukirwa byinshi by'akamaro byinshi tutari tubashe kuba tuzi. Tubibutsa ko tuzakomeza tunaganira mu bintu byinshi bitandukanye, ku mbuto nyinshi zitandukanye, ku biribwa bitandukanye. Tubibutsa ko muzakomeza kubana natwe kugira ngo mukomeze kubana natwe mujye mubona ibyiza ku buzima bwanyu. Turabibutsa ko mushobora gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubana natwe. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.